And we are going to hear about candles. Here you go. Good luck, Hamza Prince. Ngubu umwaka ushize Rwanda, guverinoma y'u Rwanda ahombye amafaranga menshi kubera kugura inzitiramubu ariko igasanga zitari zujuje ubuziranenge. Niyo mpamvu natekereje kuba nakora buje izajya zikora akamaro nk'akamustikeri. Zikazaba ziba zifite ama chemicals ashobora kuba yakangiza izo insects zose zishobora kuza mu nzu ndetse zikaba zatanga n'umuhumuro mwiza mu nzu. Bityo rero urumva yuko izo buje ziba zikora akamaro imimaro ibiri, kwica imibu ndetse no gutanga impumuro nziza mu nzu. Ibyo ngibyo bikazaba byagabanya no gukonsoma nyine ama parfait aba bakoresha mu nzu kwa kamwe namwe ashobora kuba yakangiza n'ubuzima bw'abantu. Projet yanjye yari yerekeranye no gufunika amakaye, ama bible, ama journal nyine na nibitenge nayihisemo kubera ko nabonye bikenewe biba bisa neza kandi bifasha nyine umuntu kutagenda agura ibifuniko bya buri gihe. Kuba nabaye wa mbere byanshimishije cyane kandi byampaye imbaraga, binyereka ko igitekerezo cyanjye gikomeye kandi gishobora gukora neza cyane. Icyabereye ahangaha ni amahugurwa y'abanyeshuri baturutse mu mashuri anyuranye, baturutse mu mashuri 19 yo mu Rwanda. Buri kigo cyagiye cyohereza abanyeshuri bageze ku 8, abakobwa 4 n'abahungu 4, ariko mu mashuri y'abakobwa babagiye bohereza 8, bari abanyeshuri 118. Icyo twari twarabatumiriye ni ukugira ngo bige ubwo uburyo bwo gushyira mu bikorwa isomo rya entrepreneurship biga ryagiye muri programme z'u Rwanda mu myaka ishize mu bufatanye bw'abarimu bava muri Amerika ndetse n'abava hano mu Rwanda ariko bize bazobereye iryo somo rya entrepreneurship. Nibo baza rero bakamara hano icyumweru bari kumwe n'abanyeshuri babigisha, ariko cyane cyane bakibanda ku mikoro ku buryo buri munyeshuri atahana umushinga we ashobora kwiga yitonze nyuma hanyuma akazashakisha uburyo yawushyira mu bikorwa. Baturuka muri universite yitwa Wheaton College iri muri Massachusetts. Abafite imishinga myiza babemereye no kuzabaha inguzanyo y'amafaranga makeya ariko bazishyura, kandi si bwo bwa mbere, hari abazibonye mbere bagiye bagenda bagakora bamera gukora bakayagarura, noneho ayo mafaranga bakayaha abandi banyeshuri nabo bafite imishinga myiza. Ariko umunyeshuri agomba kureka guta igihe nk'igihe ari muri vacance, igihe ari mu biruhuko, agomba kumenya gukoresha igihe neza akagikoresha afite icyerekezo kandi akizera ko bishoboka, aho kugira ngo yirirwe atembera gusa ajya muri filime, areba televiziyo, ajya muri za anniversaire. Icyo gihe iyo agikoresheje neza akurikije umushinga yari yarateguye byose ashobora kubigeraho. Njyewe amafaranga nkeneye kuba natangiriye iyo proje ni amadolari 500. Already mfite amadolari 100 ndetse n'andi 150 ababyeyi banjye banyemereye kuba bampa. Ayo nkeneye nyine mu investa ni amadolari 150 kugira ngo mbone startup capital. Nyuma nimara kuyabona iyo proje nkaba nayitangira, ariko ndateganya kuzayitangira nyuma y'imyaka ibiri maze kurangiza nyine amasomo yanjye y'amashuri yisumbuye nyine muri secondaire. Amafaranga akeneye kugira ngo ntangize proje yanjye ni 160,000.